Tubahaye ikaze mu gice cya karindwi cy'inkuru ndende ubuzima bwanjye, inkuru igizwe n'ibice 50 mukurikira kuri Imbaduko TV. Turagushimira rero wowe wamaze gukanda subscribe uhita ubona buri gice uko tugishyizeho. Tunagusaba uwo utarabikora ko ukwiye kureba aho hasi hari akantu gatukura kanditsemo ijambo subscribe, ugakandaho ndetse ugakanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye uhita ubona ibiganiro byose Imbaduko TV iba yaguteguriye. Bikadutangira. Nakomeje kwibaza uko ejo nzabaho, natekereza uko naje, nkibaza uko nzasubirayo, nareba imbere kurengana nkabona igicuku. Uko nahungizaga imbabura, natekerezaga umuryango wanjye utaruza aho ndi kugeza iyo saha, nakwibuka za nzozi, umutima ukansimbuka nkongera kwikanga. Bitinze ibiryo byarahiye, njya mu nzu kuzana ibyo naruriraho. Nkigerayo natunguwe no gusanga Billy yiteretse icupa ry'inzoga, ndatungurwa cyane. Billy, songa, nanze kuri kuzanira utetse, ndavuga ntahuzi rurarisoma. Araseka. Njyewe, none se waje gusengera urisanzura kandi wambwiraga ko nta mafaranga ufite? Billy arongera araseka. Erega njyewe ndi umukiriya w'imena muri quartier, baranzi bose, ntawe nabwira ngo nkopa agacupa yanjye ku nkopa. Ikibazo cyari byo kurya, naho kunywa nabo barabizi, uwanze kunkopa ntabwo nsubirayo. Njyewe nafashe ibyo mfata njya kwarura ibiryo, ndabizana dutangira kurya. Gusa nakomezaga kwibaza byinshi kuri Billy, ariko nkagarukira hafi ngitekereza kumubaza amaherezo ye na Belinda, ahita ntanga. Billy, none se kudapfundura ririya cupa nakuzaniye, ntabwo uyinywa nyinywere? Njyewe, yinywere nta kibazo Billy. Billy araseka. Urakoze kunsuzugura, ariko njyewe ntabwo nabikora, reka nyinywere nk'uko ubintegetse. Njyewe, oya, ntabwo ari ukugusuzugura bro, iyo amazi abaye make aharirwa nyir'urugo. Njyewe nta kibazo, ibuka ko ejo hashize njye nagize amahirwe yo kubona aho ngasoma. Billy, ariko ni nabyo wa mugani, njyewe wari utahiwe. Turangije kurya. Billy, ewana uzi guteka ariko ntabwo ari neza kabisa, uracyafite akazi gakomeye ko kubyiga. Banza uzi guteka ibijumba n'ibishyimbo n'imyumbati, naho umuceri wo ntawe uzi rwose, burya napfuye kurya kuko nari nshonje. Njyewe, pole Billy, buriya ntako ntagize, wabimenye byo ntabwo namenyereye guteka ibindi bitari ibyo wavuze. No kubirya buriya mu rugo habaga ari ku munsi mukuru, nagerageje nanga ko tuburara. Billy, wapi niyo tuburara ahubwo. Njyewe, ariko naba nanjye nagerageje, uwo utazi nuko mu isafuriya hasa. Billy, garukiraho, ahubwo nungutse igitekerezo. Njyewe, ikihe gitekerezo? Billy, uriya kadogo ko muhemba 15,000 ku kwezi akaza guteka 2 ku munsi, ntawamwirukana ukajya uteka aho kugira ngo akomeze arya y'ubusa? Nacecetse akanya gato ngize ngo nsubize. Billy, oya, niko bigomba kugenda kugira ngo utangire umenye uko bateka ibiryo by'abasirimu. Ikindi kandi urumva niba tubana, ayo najyaga kumuhemba tuzajya tuyahahisha, kandi urabizi nta kintu cy'amafaranga njya nkwaka. Njyewe, Billy, urabizi uko njye nawe twamenyanye nuko twatangiye kubana, ntabwo wari warabiteguye, ahubwo byakubayeho nk'umutwaro wagombaga kwirengera. Ibyo uvuga ndumva aho biganisha. Kuba ntarahembwa ngo tujye dufatanya ubuzima, ntabwo byagakwiye gutuma ufata imyanzuro nk'iyo. Billy, none si uwo mwanzuro urumva ari mubi bro? Ntubifate nko kuba ntazi guteka nshaka kukugira umukozi, nako niko wabifashe ndabikubonamo. Njyewe, kuri njyewe ntabwo nanze kujya nteka, ahubwo icyo mvuga nuko kuza kubaha kwanjye bitahindura uko wari usanzwe ubayeho. Niba ari wo mwanzuro wafashe, nta kibazo, nzajya mbikora. Wa mugani n'ayo mafaranga wahaga kadogo abo umusanzu wanjye wa buri kwezi. Billy, kabisa aho ni sawa. Nakunze kutajya ugorana, buriya ni nayo mpamvu naguhaye kwisanzura hano, utandukanye n'abandi basore benshi nzi baba bafunga umutwe utabwira ngo ateke wirire ngo abyemere. Njyewe,
byose rega nta kigoye kirimo. Ubuzima umuntu yisanzemo agomba kubamo acishije make, kuko iyo wihaye kubukomeza nabwo buragukomerera. Niba nta kindi gishya wendaga kumbwira, reka mbe ngiye kuryama, ejo nakazi. Bill: harya ngo wanze kurisoma wangu? Nginywere? Ngewe inywere rwose pe, nkushira inyota wikopesheje ari uko wananiwe kwihangana, kandi njye ntabwo nari nagera kuri urwo rwego. Bill araseka: uzarugeraho bro, uzarugeraho kabisa, ujye ubura icupa ubura ibitotsi. Arongera araseka. Nasize Bill muri salo njya kuryama. Ngeze mu cyumba nicara ku gitanda ntangira kwibaza. Mu gihe nari nkiri kuganiriza umutima, numvise Bill asa n'uvugira kuri telefone. Negera ku muryango ngo numve ibyo avuga. Bill: Kadogo se ntawe uri aho hafi mabuja? Mubwira nzanira andi macupa 2. Ahitamo amafaranga mabuja ntaribi kabisa. Nabanguke? Araseka. Umuntu aranywa. Nyumva ayo magambo natangiye gukeka ko Bill yaba yambeshye, ntangira kumukeka amabinga. Nkomeza guhagarara ku muryango. Nyuma y'iminota mike Kadogo aba arakomanze. Nakinguye buhoro ndomboka, ndahengereza. Mbona Kadogo ashyize amacupa ku meza. Bill akora mu mufuka akuramo inoti ya 5 aramuhereza. Bill arasaguka 500. Nawe yabyinire shakado. Kadogo: urakoze boss, buriya twese turakwemera ntiwabyumva. Uri umuntu w'umugabo byahatari, wowe urasengeye ukabumwe. Uwo musore muto yakomeje gushima no gushimagiza Bill, nanjye mpina kagongo nsubira mu cyumba. Iryo joro ntabwo nagohetse, natangiye kwibaza uburyo nzakomeza kubana na Bill. Nari maze kubona neza ko ari uwo kwitondera. Mu gitondo navuye mu rugo hakiri kare nerekeza ku kazi. Uwo munsi wabaye mwiza ndetse n'uwawukurikiye. Namenyereye kujya ntaha ngateka nk'uko nari nabyemereye Bill nk'umusanzu wanjye wa buri kwezi. Umunsi umwe akazi karangiye, nafashe telefone yanjye mpamagara Teta nari maze iminsi ntabona. Numvaga mukumbuye, nifuza ko tuganira. Telefone yakomeje gutinda isona mu gihe nari ntangiye kurambirwa. Teta: hello Songa, bite? Ngewe: ni sawa cyane Teta, amakuru yawe, umeze neza? Teta: yego meze neza, ariko ndagukumbuye. Uriya mukozi mushya bazanye yadutwaye amahirwe yo kubonana twari twifitiye. Ngewe: wahora n'iki? Hanyuma se tubonanye dute ko ngukumbuye bitavugwa? Teta: ruri? Ngewe: yes, ndagukumbuye n'ukuri, ubyumve nk'ukuri kwanjye, kandi ndifuza ko wabiha agaciro ukampa igisubizo gihumuriza uwahabye nkanjye, kandi n'Imana yaguha umugisha. Teta yikije umutima, ndabyumva. Hashize akanya arambwira: Teta: nta kibazo Songa, duhurire hehe se? Ngewe: waje kudusura se? Oya, nako ntabwo twaba twisanzuye. Niyo twahurira ku muhanda tukiyicarira mu kazu k'abagenzi ntacyo byaba bitwaye. Turi kumwe nta byicaro bitaba byiza. Teta: ahubwo se waje mu rugo ko ari byo byiza? Ngewe: mu rugo iwanyu se? Teta: yego. Ngewe: ubwo se Teta, ndifuza ko tuganira ngewe nawe twenyine nta wundi, kandi wanyu nabonye. Teta: n'ubundi turaba turi twenyine Songa, bakuru banjye baraba bagiye gusenga ntabwo bahari. Ngewe: okay, noneho reka nyaruke tuhahurire. Teta: sawa nta kibazo, ni karibu cyane. Nateye intambwe ndende, nako ndakataza. Uko nateraga intambwe niko numvaga ndi kugenda nsatira ibisubizo, ndetse nkumva ndi kugenda nduhuka igisa n'umutwaro nari nikoreye. Bidatinze nageze kwa Teta ndakomanga. Hashize akanya nta muntu numva akingura. Mu gihe nari nkuye telefone mu mufuka ngo muhamagare, hari moto yamanutse izaho narindi. Yari Teta nari nahamutanze. Yavuye kuri moto yishyura umumotari, aratambuka, aramwenyura, arampobera. Nyuma y'akanya gato mwumva mu gituza: Teta: Songa, welcome. Umbabarire kuba unyakiye kandi ari wowe mushyitsi. Ngewe: ntacyo bitwaye no kukwakirira ga, ni amahirwe nagiriwe nawe.
wambaye neza cyane n'ukuri urarusha indabo zo kubabikira. Teta: oya sha wituma. Yabaye nk'ugira isoni arahindukira. Nibwo nabonye ko motari yatwawe yari yavumbye ibiganiro kugeza naho yamwenyuraga. Teta: ese mota nigeze nkubwira kuri bunsubizeyo? Motari: nari nibagiwe mabuja, wowe n'uwo musore uzi ko mwatuma umuntu yica akazi agataha nta n'ibirayi by'abana? Motari yayikubise umugeri agenda atyo. Teta ahita akingura turinjira dukomeza muri salo, ashyira isakoshi ku ruhande yidunda mu ntebe. Teta: ahwi karibu Songa. Njyewe: urakoze cyane. Teta: nkwakiriza ikizi? Njyewe: Teta, nta kindi cyanyura nko kunyakiriza amatwi yawe y'umutima tukaganira nkavuga ukanyumva ukavuga nkakumva, ayo yaba ari amazimano meza ntataha nirahira. Muri ako kanya Teta yahise areguka maze andeba umwanya muto yongera kureba mu ntoki ze nziza. Ibi bifite icyo bivuze benshi murabizi. Teta: Songa, ko nkubonamo bisa nk'agahinda, aho wasanga icyabaye cyatumye wongera kwiheba? Njyewe: oya nta kwiheba ugihumeka, ahubwo Teta tumaze iminsi tutabonana, ntabwo wari uheruka amakuru yanjye, niyo mpamvu naguhamagaye ngo tuganire. Teta: yego disi, muraho se we na Billy bimeze bite? Njyewe: Teta, uko bucya n'uko bwira ya matera naryamyeho umunsi wa mbere nkaruhuka isigaye ihanda. Ya mahirwe numvaga ko atabonwa na benshi yo kugira umuntu ukwitangira atakuzi, nabonye ahari bishobora kuba ari inzozi. Teta: Songa bite? Byagenze bite? Njyewe: ubundi umuntu mubana musangira ubusa n'ibishyitsi aba ari uw'agaciro gakomeye mu buzima. Uwamugize kenshi aramwirahira, yazahirwa akibuka ko mwateranye intambwe. Ubu kuko nzirahira Billy wanze kunyizera agafata umwanzuro wo kundyarya kandi azi neza ko yemeye ko ngumiwe ari ubyishakiye. Teta: ngo? Njyewe: byatangiye bwa mbere cya gihe njye nawe tujya gutegereza ko amasaha y'icuma abavandimwe bawe bagataha nawe ukabona gutaha. Ngeze mu rugo nakomeje kubwira Teta byose nk'umwizerwa wandangiye aho ndambika umusaya. Ngeze ku kuba narasimbuye Kadogo, Teta sinzi aho amarira menshi yavuye amushoka ku matama. Njyewe: Teta, urujijwe n'iki? Urujijwe n'uko ntaha ngateka? Oya sha wirira, ubwo si ikibabaje muri ibyo n'iki? Teta: Songa, byose birazabyicuza sha, buretse ndabizi neza byose ari gukora si ukubura ubushobozi, ahubwo ashaka kukunyunyuza n'utwo wifitiye. Njyewe: oya ntabikomeye Teta, ahubwo ikibazo ni uko atambwiza ukuri ngo wenda amenye ko hari ibyo nsabwa gutanga, nubwo batarahemba ariko nazajya mpemba nishyuye. Teta: ihangane Songa, ejo rwose tuzarara duhembwe, ahubwo ugomba guhita uva kwa Billy niba yarakugize umukozi we akufashe kose ukamuhereza, wazisanga warabaye n'umuzamu we. Njyewe: Teta, niba bazaduhemba ejo Imana ishimwe, wenda wamfasha no kwaka uruhushya byibura rw'umunsi umwe, ibyo kwimuka nkava kwa Billy sibyo nshyize imbere. Teta: oya ugomba kuvayo Songa, ugomba kwimuka ugakodesha ahandi nawe ugatangira ubuzima bushya. Nacecetse gato nkomeza kwitegereza Teta, hashize akanya mubwira ntuje. Njyewe: Teta, ubuzima bwose bugira isoko, uko nzabaho kose kwa Billy mu gihe ataransezerera ntacyo bintwaye, nzihangana. Gukodesha inzu nawe urabizi ukuntu zihenda, umushahara wanjye urawuzi wose, wajya unca mu ntoki ukomeza kwa nyir'inzu, kandi hari icyo nifuza mbere ya byose Teta. Teta: wifuza iki mbere ya byose Songa? Muri ako kanya intekerezo zanjye zavuye aho zirigurukira, za nzozi narose ngashiguka, nkabura amahoro nkicuza zingarukamo uko zakabaye. Aha niho dusoreje igice cya 7 cy'inkuru ndende ubuzima bwanjye, inkuru igizwe n'ibice 50 mukurikira kuri Imbaduko TV, uburyo bwiza bwo gutuma ibice byose ubibona bitakugoye. Nta kindi, niba utarabikora no gukanda subscribe ugakanda no kuri iyo nzogera kugira ngo
buri gice uko tugishyizeho ujye uhita umenyeshwa ko kigiyeho. Nimugire amahoro.